bunganye ndi kunyara hariya bora yoke ndondo umwana wane igisambo gikuruta wowe kungurisha ishati wibye ugatuma bamvunga bimeze bite tumeze neza ndakiza ndakibaza amakuru bwo mu rugo se kandi meza ndakibi bose buri bazima niba ari bazima ni byiza shanari imba kumbuye mu maze no kuba ingumi ndagari cyane ngaho nawe wabaye ikigabo nyine subitse siko nashatse n'umugore no siko ndawuri hanari sha madamu yagiye gusenguza ukuntu akundaga gusenga ati igihombi koko itume mvungishwa bamvunga oya ntago nanizi ko kamara meze gucya ngiye kumureba ntago nahitira no murugo reka ngende murebe amafaranga ganja gambi ko bigenda kose bamvunge kubera kamara n'ukundo namwizeraga Hey, I'm going to go to the house. Ariko kamari koko reka tuvuge ibintu ngabantu babagabo tuvuge ibintu ni gute bangurishije ishati uzi ko wayibye modeste akayifata akamvungisha ubu koko ibirani ibintu warungoreye akora nyi ndakundo ntari kubigenza koko se byanyabyo barafunze ni gute deruka na meza si oya ahubwo se byanyabyo baragufunze ndagurukureye byongereza gereza yangoreye none se ni gute wasobanura gute kuko wangurishije ishati ukamvungisha kamari koko mwira wanjye tuvugisha ukuri koko ungurishe ishati uzi koko wayibye ubu si ngusabye indishu wamba ngayo okay noneho reka twicare hariya nge ngusaba indishu ndebe amafaranga gura mbereza ngo nangaye oya reka nze tunegosiye ndebe ukuntu no bigenza akorero Jean Pierre ego Modeste yatubereye imbwa ariko nawe ndago wangu nabi no bintu koko ngi None si urukugira ngo tubigenze gute kamari we ndago twahuye ukambwira ngo urugucuruza amashati ariko ibaze kugira ngo ngewe mfate amafaranga ganje sibyo kandi gari amafaranga buriya umugore yari yagambaye ngo njye kugakoteza ngaguhereze noneho mbore na Modeste namba y'iriya shati ambwire ngo niye ngo barayimwibye ndayimwima agenda ahamagaza abayobozi baraza baramfata barangubise ndi ware none wabikora kubyifuza ariko kubyifuza ngimvuti ukora kubyifuza ukamba amafaranga gange cyangwa ngajyana iyi radio kandi ngira ngo kamari ngira ngo ngiye uranze ngiye ndi kanyamaboro ndagiye boro nayirarana nimugoro butangezeho iyi ngiyi rwose no guhita nyitanga none rero kaza tubikore gucyo ku mugoro ndaba nakuzaniye agawe nawe ibyo kumbwira ngo Modeste ngo ngikinanga iki ngiye Modeste yarambwiye ngo uri igisambo wa mu cyakora Modeste ni umuntu mubi Mundo mubi no mundo mubi ako Modeste nanye ndamwica aho ndamufatiye kera kugana mu kugire ko ndahari ndi mundo mundo gira ho ndi kinde ngiriwe mwangumi
muraho. Umwica mwatima kaje se modeste. Modeste yagiye. Yasita yagiye. Yagiye. Yewe data we. Ko ngubiswe n'inguba yagiye ngajyari se. Ngiye karenda gora no kufaka. Ndago yarara. Kwaragam ariko ariko se hajya ndagare mwega bashikibe eh turi bashikibe none se yagiye n'ubugore baba basigano kurwo mwenyine bagiye bose ndandikindi batubwiye aba ndakandi ubigaza babwira tu wagiye gucyo ndakindi batubwiye ndabyanje babasigiye se ndabyo ndanakandi igaza babwira ngo muze kumbwira se ndagwiye tubwiye kuraza ndanamunde ndandi kubyumva kabisa none nange rero nje na modeste turakoranaga none rero reka nzengende buriya naza muze kumubwira ko ndaza kujya kumureba ambi byanje ndonje twakobetse manzo ni hagati ari kibazo cyose meze nabi nyura hano inyuma ari kujya kwihagarika gose yashonye ndongiye kunyawa ngiye kwihagarika gose yashonye abatwara twahikorera irasisa nabi ndabo wahijya nyina ndongiye kunyana nge ngiye kwihagarika gose nda kibazo wagiye ako ya wese nge muri tuwareke wese nge muri tuwareke ndi mugira ikibazo mwa bakobwa cyane nyuma aho duse ariko se yino tuwarete yanyu harimo korota ku buryo muri kongo ko njyamo ndogiye kunyara rero ngiye kunyara ndari bibya hari inyuma ariko se izingumira ndaba ndongiye kunyara ubwo se wabona umugabo ngange ndi kunyara hariya wala yo keke ndonde umwana wane ndabakunda ndabakunda twa ikoro wese ndimo nanyi ndakubwiye ngo ndonde umwana wo kwihagarika hano ubwo ngo umuntu avuye akambona eh egerayo wane gerayo ye niko modesi koko n'abashiki bawe maze kubigisha ubucakura ngawe sha cyakoze nawe uramwaye pe umuntu umugabo ungana nawe yirwa yitsimbye muri wese hejuru y'amafaranga 500 ngo nukugira tu kumbamvu ngo utazanyishyura ko ndaguzi ko akazi kabuze sha wambaye amashati y'igiciro n'amapandaro ndakutagiza wakutoye ngo nawe uri inshuti nyaboneka ntago uri inshuti kabisa ndago uri inshuti amezi umunani rwose ku noti 500 ariko si wowe wabikoreye kiragitoki ndago nakiguze none si nimba warakiguze witonde buriya modeste rero umuntu w'umugabo koko umuntu ngawe utinyuke ufungishe Jean Pierre none se yirashati nawe nayo twatuzi ko ngiye kwiyambarira ndona nakubwiye ko ngiye kuyigurisha ngabonamo 1000 se cyo kuba ndi kujyamwe n'umugore wanjye genda none se ukajya kuyigurisha umuntu tuziranye umuntu tuziranye se warangiza noneho wewe w'umugabo kuki wamufungishije yazamuye umutwe munini kugerageza shawu ugerageza nk'umuntu w'umugabo ugera ubumuntu muri wewe ugira ubumuntu mu mutima wawe ne kamari rero reka tubenge abantu b'abagabo sito ndi kubyumva rero bashiki banjye namwe ube mwinjiye mu nzu muraza turavugana nyuma ndanguje gukemura ibi bibazo ariko rero modeste ndago waba umuntu udafite ubumuntu muri wewe ndago waba umuntu uretse sasa rero reka twinjire ndakubwiye ngo ndawuba umuntu ndaba umuntu ufite sa rero kamari nawe ibintu wangoreye ngibiki ushaka kungubitira imbere y'umugore wanjye nari naguca se ganda ariko rero reka ngwere kukundu tubikemura si byo ari abashiki banjye bazanye ibishimbo uri kubyumva ibyo uravuga byose ibishyimbo ndago bindeba urambaganje rero reka ngwere kukundu tubigeyo ukundo tugiye kubigenza sibyo ngiye gufata imbegeti imwe niguhe akizu by'imbegeti bihuriye n'amafaranga gaje nyinumva uragenda ubigurisha njye ngo uguze umbege n'ubuge turajyana turajyana ibyo shera umunwa hafi none ukundo turabigenza sibyo ndahita nguyishura ariko ndabwira umuntu ubimenya sibyo ndababimenya mva kubona ganje nyine reka nze tubipange tugende ngwishure birangire none se bari abashiki bawe oya vuga buhoro ako rero ngenda kubwiye ngo aganje ngabone nyine ko uragabona none se turabikora bari abashiki bawe bagihari nyine njye ngiye kubasezerera sibyo bagende
natwe dukora akazi kacu ako ibakure twayigurisha kuri desa Ngogenda sawa ariko ndebe ukuntu mbasezo ngaba ndabana ganje eto ndariko nawe shakantu giraga kavuyo oya urabona sa kavuyo ndakagabanyije wowe wajyanye ni shot madam wanje yanguriye none none nduge kugurisha ibishimba ngo nyishure eh wavuga gaho uno so wajya kubizana tukajya kugurisha ku kambagaje ngiye kumanza mbasezo rere Gentere, no si urakubwumwa ariko modeste we. Kama ukundaga amafaranga. All right. Ninjire. Sen. Kamari modeste mu mundo mubi amvungishe kubera igihumbi aho ndamufatira ndamwereka ko mbwa yemeza amahembe mu mundo mubi